Atari rero tubahereza ikaze kuri Kigali Pele Stadium hagati ya Al Hilal ndetse n'ikipe ya AS de Kigali. Ubona kabisa ko umupira uryoshe, bawukereye mu kavura kenshi. Natwe kabisa turahari. Hatari shu wapikuraho neza cyane abasore b'ikipe ya Al Hilal. AS de shu wapi rero, mukande subscribe kabisa mubashe gukurikira iyi live yose. Akina neza cyane kabisa, ubona ko ikintu bita umufana hano. Ikipe ya El Hilal, ubona yuko ikintu bita umufana hano imufite kabisa. Bagenda batembereza ballon. Ikipe ya Stade Kigali nayo yakaniye. Ni umukino avuga ko uri kubamo imvura nyinshi, umukino uri kubamo imvura nyinshi hagati y'ikipe ya El Hilal yo mu gihugu cya Sudani izakina Rwanda Premier League. Zamuka neza cyane imbere y'izamu ariko zamuka, Numa yari yasohotse ariko abona bitoroshye, asubirayo. Counter attack arizamukira AS Kigali, AS Kigali na Simba Prince akina neza cyane, tanga pasi ariko imbere zo po ku ruhande, ku ruhande, ku ruhande gatoya. Ku ruhande gatoya, bataka umupira muremure, ahita El Hilal arika pasi. Kipe yakaniye cyane kabisa, zamuka muri box, baramuzamukana muri box imbere zo kina neza Jijian, sore z'umupira kabisa, amwita Jijian, atanga pasi ariko akina neza cyane Frankly, akina na Benedata Janvier. Jijian akina, Jijian umeze neza muri uyu mukino. Benedata Janvier Jijian ameze neza muri uyu mukino, bayereka neza cyane ikipe ya El Hilal. Abdurrahman, amazina yabo uburyo yanditse mu Cyarabu, kugira ngo yamenye neza byakugora. Bari mu mupira imbere z'amapira hariya urarenga. Iyi ni ikipe izatanga akazi muri Rwanda Premier League. Iyi ni ikipe izatanga akazi hano muri Rwanda Premier League gusa, kuko ni imwe mu makipe ahagaze neza cyane. Ndetse rero umuzamu Kanuma aragetse, umuzamuke umuzamu Kanuma wa AS Kigali. Bakina neza cyane, barizamukira, bamwita Eliasa, Eliasa acomeka pasi, baramwaka ariko barawutakaza. Arizamukira Tuyisenge Arsene, Arsene araaccelera, Arsene atanga pasi Muzungu, ariko umupira mukuru, umusore witwa Muzungu, umupira mukuru. Counter attack ikipe ya El Hilal, ayita El Hilal Omdurman, comeka pasi, arizamukira nande, acenga Eze, comeka pasi, bo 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 bo! Golazo, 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 golazo! Al Hilal 1. Omdurman witwa Eze aramucenga hano, aba afite ikintu bita umufana hano hakurya. El Hilal Omdurman afite ikintu bita umufana kabisa muri stade, ubona ko stade irimo ikintu bita umwarabu. Aho utambutse hose uri kubona ko iyi stade irimo ikintu bita umwarabu kabisa. Igitego cya mbere. Igitego cya mbere cy'ikipe ya Al Hilal ku busa bw'ikipe ya AS de Kigali. Ubona kabisa ko hano kuri Kigali Pele Stadium ndetse no muri shampiyona y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda hazaboneka akazi gakomeye, bwana munyamakuru. Ikipe irakomeye cyane, ikipe ya So Kigali, sorry, ikipe ya El Hilal Omdurman irakomeye cyane ku buryo mbona yuko amakipe azagorwa n'ikipe ya El Hilal. Turebye umupira iri gutembereza hano muri stade, tukareba ekipe ya Sto Kigali uburyo iri kuhigisha itoroshi, urabona ko ikipe ya El Hilal ni ikipe nyine bari gukina nyine, bo barafata ballon bakagera ku izamu, mu gihe Sto Kigali bafata ballon bakabanza kwizenguruka mu kibuga hagati. Ekipe ikindi kintu bita résultat, barafata ballon, bakina ballon ebyiri bageze ku izamu. Muri make urabona yino Al Hilal izatanga akazi gakomeye cyane ku makipe atandukanye hano mu Rwanda. Ekipe ya El Hilal izatanga akazi gakomeye cyane ahubwo. Gakomeye birenze nuko abantu babitekereza. Kubera ko uze kureba Ajya iyi na niyo izakina amatsinda. Iyi ni izakina amatsinda. Mu ma le 22 cyangwa? Tuzabona ikina n'amakipe nka Saint Eloi Lupopo, amakipe agiye atandukanye. Azakomeza kugenda azina y'i Nyarugenge gukina n'ikipe ya El Hilal Omdurman. Urabona ko ni ikipe ihagaze neza, ni ikipe ihagaze neza, ni ikipe iri gukina agapira keza, ni ikipe ubona yuko iri ku rundi rwego. Bwana Modric, ibyo turi kuvuga tugende tunabivanga n'umukino wabaye wahuje ikipe ya Rayon Sport na APR. Ku gitego cya mbere ngo bita Pavel Nzira ngo yaguye ng'igihore. Igitego cya mbere, iriya kona, njyewe ntabwo ikosa narishyira kuri Pavel. Ntabwo ikosa narishyira kuri Pavel, ikosa narishyira ku badefanseri bari bahagaze nabi. Kandi umusore bita Sekiganda kuba barabonaga yuko byonyine abasumba, ariko ntihagire n'ugira igitekerezo cyo kubatereka byibuze mu jene, reka byibuze mu jene afate ballon ayikine, ariko ayikine nabi. Muri make ikosa ni irya Sefu utarigeze usimbuka na gato. Cyane rwose. None se kubona uwo bita Pavel Nzira yaryamye, ariko akaryama n'ubundi ballon yamaze kwiterekamo? Yaryamye ballon kwari ugutanga umugabo. Biriya nicyo Nta nubwo bita yigeze gutanga arambura n'amaboko. umugabo. Nta nubwo yigeze arambura amaboko. Yaguye ng'igihore. Ariko nyuma y'icyo gitego ibi Pavel yakoze amakosa. Yakoze amakosa, mpamya ko ku ikipe ya Rayon Sports bakwiye kwicara bagasuzuma, bakareba niba Pavel Nzira koko akiri umuzamu ekipe ya Rayon Sports yakabaye igenderaho, kubera ko yakoze amakosa menshi. Nawe wemera ko Pavel se yashaje, yakaba yava muri Rayon Sport? Simvuze ngo yarashaje, ariko Pavel ari mu bihe bye bibi. Arabona abonye batangiye kugenda babihuza ukuntu bazana uwitwa Sefu, bakazana Serumogo. Serumogo, bakavuga bataba abasore hari ukuntu baba baragize gutya bakaganirizwa, kubera ko n'ubundi babanje gukorogana mbere ya match ekipe ya Rayon Sports yari igiye gukina mu karere ka Rubavu. Bivuga ko rero abasore ngo hari ukuntu bakoroganye. Ariko uretse muri Rayon Sport biba, hari indi kipe yari yanga prime? Hari abandi bafana banga prime uretse muri Rayon? Ekipe nka Rayon Sports kwanga prime y'100,000, ubundi bari basanzwe bafata prime y'50,000. Uba ushobora kwibaza nyine kuri abo bakinnyi nabwo bikagucanga. Nta yindi kipe hano mu Rwanda uretse wenda APR na Polisi, ariko nazo ni gake ushobora kubona ikipe zatanze prime y'100,000. Rero ubwo ngubwo nyoberwa icyo abasore reba ya mipira bakina, imipira igerayo. Ikipe ya AS Kigali ifite abadefanseri bakomeye barimo uyu mudefanseri bita Eze, akaba n'uwitwa Franklin, ariko urabona ko bagowe n'ikipe ya El Hilal kubera uburyo nyine ubona ko ni ekipe ifite icyo bita ifite determination iri ku rwego rwo hejuru. Hari benshi batangiye kuvuga ngo ibyo bazi mwa uriya mukino cyangwa se ibyo batekereza byabaye, ngo bazarinda bajya mu nda y'isi batarabivuga. Ese nawe ibyo uzi uzayarinda ujya mu nda y'isi utarabivuga? Njyewe nta birenze byinshi nzi, ariko njye mbaye mbizi ku nyungu z'umupira w'amaguru hano mu Rwanda, wakamenya njyewe umuceri. Nakabivuze rwose, kugira ngo niba hari ahagaragaye amakosa, ayo makosa abe yakomeza kugenda akosorwa. Kuba Tade yarahamagaje Haruna Feruzi ngo amubwire uburyo kariya kantu yari akoze, kuba Tade yarahamagaje Haruna Feruzi ngo azamusobanurire uburyo line-up ya Rayon Sport imenyekana mbere y'uko umunsi wo gukina ugera, hari ikibazo weho ubibonamo? Ikibazo cyo kirimo kubera ko urumva niba batangiye no kugenda banuganuga bamwe mu bakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport, ubwabyo bihita bigaragaza ko harimo ikibazo gikomeye cyane. Byumvikane ko ikibazo kirimo, ariko nanone simbona ko bitewe n'uburyo ekipe ya Rayon Sport abantu baba bayikurikirana umunsi ku munsi, simbona ko kuba umunyamakuru yamenya line up y'ikipe ya Rayon Sport ntabwo ari ibintu bigoye. Nawe uwagutereka hariya akakubwira ati tubwire 11 ba Rayon Sport ubona bazabanzamo ugende kuri forme baba bafite, ntabwo bakunanira. Ahubwo njyewe icyo namushinja wenda, kimwe mu byakomeje kugenda bivuga ko bakomeje kugenda bamushinja, ni umusaruro mubi w'abakinnyi bamwe bakomeje kugenda bagaragaza mu ikipe ya Rayon Sport, ariko agakomeza kugenda bakinisha. Hari amakuru mfite ko hari nimero zidakorwaho muri Rayon Sport ushobora gusimbuza ukabura akazi kawe, ngo harimo n'uwo bita Abedi, ngo akaba ariyo mpamvu atigeze asimbuzwa kwa uriya mukino. Cyane, kandi yagaragaje ko nta kintu ari gufasha ikipe ya Rayon Sport muri ibi bihe. Sinzi impamvu rero iyi kipe kugeza kuri ubu ngubu itarafata icyemezo by'umwihariko ku bakinnyi bagomba kubanzamo. Rero biracyari igitego kimwe mu mukino. Iyi ni Al Hilal, yego.